dufite urusengero rwacu n'akabari kari karakwaho. Hari n'igihe mwabaga muri gusenga mukabisikana n'abasinzi. Uri kumva amarembo namwe inkingi mwiriho icyapa cy'akabari, indi nkingi iriho icyapa cy'urusengero, barahafunze uri kumva urusengero akabari kuko ariko akabari ko kari gukora. Ubuya karakora tuwarete z'urusengero n'iza kabari zose n'izimwe. Ugiye uvuye mu rusengero ahura n'ufite icupa bose muri tuwarete zimwe. Genda samuratsinze icyo ngukundiye urumuntu mugabo ugendo rwiza kandi urugendo ruhire. Yes, reka nizere ko mumeze neza cyane n'abadukurikira umunsi ku munsi ku rugendo online TV bari mu Rwanda n'abari hanze y'u Rwanda, ababana natwe umunsi ku munsi baduha ibitekerezo byaba ibyo ibitwunganira ndetse n'ibidukosora. Nese mba mbifuriza amahoro ya Kristo. Nitwa Gakire kumwe na Chobi kuri kamera zacu za buri munsi. Ngira ngo hari hashiye igihe tutahura cyangwa se tutabona, ariko ni umuntu wacu cyane hano mu rugendo, ni umuntu twagiye dukorana ibiganiro bigiye bitandukanye, haba mu ivugabutumwa ndetse no mu murimo w'Imana mu bundi buryo. Afrodisi byose birashoboka. Yesu ashimwe. Ashimwe cyane Yesu. Ahimbazwe. Yeah. Byose birashoboka. Eh, byose birashoboka. Ku kantu kawe rero ka byose birashoboka buriya. Ehe. Ko tugendanyira. Ni inspiration ikomeye cyane. Yeah. Ari umustari nabonye arabyanse no ku modoka ze by the way ndimbati. Eh. Nawe akunda kubivuga. Ni jambo nakuranye ndanaryitirirwa nyine byose birashoboka. Unaririmba mu ndirimbo? Ndimamo ndirimbo, nakora ntigeze nkora nibiganiro kuri radio zitandukanye byavuga ngo ugihumeye ku mwuka bazima ibintu byose birashoboka ku buzima bwawe. Nyine byose birashoboka. Ako kantu kavugaga ngo icyo ho gato. Kuri iyo ndirimbo ni kuri iyo ndirimbo karavuga ngo kumana byose birashoboka. Hoya wisa kuza mu kibazo shikama ukomeza usenge shinyiriza ukwiharubanda kumana byose birashoka. Okay. Amarira warayarize. Mm-hmm. Nayisohoye imbere ya ndabikweretse. Yego. Nabiri ya mana ndabikweretse, ngira ngo ntago waruherutse wa mugabo we. Ntago nariheruka twambariye umuvandimwe Vitali. Ah, Vitali. Yego. Mushuti wacu twamwambariye. Tuberewe tumeze neza turyoshye. Nyuma bitagenze neza ariko. Eh, nyine iminsi numenye ikihatse. Iminsi byari dahatse ni nk'umubiri. Ako Vitali. Ahantu hose uri Imana ikomeze kurinde. Ikurinde kandi guha umugisha kandi abataramu inshuti turagukunda. Eh, turagukunda abo kwa bawe b'impemburo nizere ku munsi umwe. Yakoravuganya mbwira ko eh ari mushiki wanjye wibarisha uti bajya bakomunikana cyane, yambwiye ko ameze neza ari amaho. Eh, yarambwiye ngo ari kubanza kumera neza. Yeah. Kubanza ku eh mu murongo w'uburyo agiye kugaruka kongera guha abantu ivuga butumwa binyuze ku mpembo. Yes. Kubahembuza ibiganiro. Vitali habwa umugisha kandi guhura n'ibikomeye uri umugabo nyine nibyo bituma ukomera. Yego. Yeah. Vuba ha rwose mu minsi z'abantu bazamubona. Wow. Yego. Ni byiza cyane. Handi se umeze ute? Ndameze neza, ndashima Imana. Umurimo w'Imana twarazengurukanye uyu mugabo. Ah, umurimo w'Imana. Zengurukanye ahantu henshi agenda aririmba. Umurimo w'Imana ndirimba mbwiriza amanura byose iby'Imana yankoreshaga kandi na nubu umurimo w'Imana twarazengurukanye mu ntara zitandukanye. Hari n'abantu babatabizi twakoze ivuga butumwa ririmo kwitanga. Uribuka ahantu twagendaga n'amaguru uko hareshya hari yari ahantu bahita ngo iki tudateganya amatiki udateganya bakagutekera imyumbati n'ibishyimbo ukirira. Ariko Imana ikakuvugaho ibintu bikomeye. Bari abahanuzi bo mu ntara babaga kandi baba barimo ugahora n'umukecuru ati akakubwira iki ngiye yavuga santa sante gusa. Yego. Ijambo rimwe akakurobwira kandi ubuzima turimo uyu munsi abantu bajye banabimenya twe turi mu buzima bw'ubuhanuzi twa Imana yagiye tumenyesha bitari byabo. Dushonje nta cyizere cyo kurya Imana ikakubwira ngo uzarya twambaye ubusa. Burya hari igiterane twigeze tukorana za kamonyi ahantu bita Karama, nambaye inkweto yari iteyemo amapine y'imodoka ariko amavuta ari yose. Ariko Imana ivuga ngo nzabihindura.
njya nshimira Imana kuri biriya bihe kandi bituma nkomera na wanahura nibigucine cyo kavuga kuti nkurikije aho mvuye nta cyancinege nkoma gukomeza. Yego Imana ishimwe cyane kandi ikomeze idukomereze urugendo kuko urugendo dukomereze urugendo urugendo rukomeze rukomeze mu izina rya Yesu. Urugendo rurakomeje. Urugendo narayi. Uje umuntu agihumuye ka. Urugendo rurakomeje. Rurugikomeje. Ruba rugikomeje. Nange nagiraga ijambo rivuga ngo ugihume ku mwuka w'abazima ibintu byose biracyashoboka ku buzima bwawe. Nkavuga ngo niyo kaba ari gaki ariko kagitera. Ibintu byose biba bigishoboka ku buzima bwawe. Ntihazagira umuntu ugucira yiteka. Warumaze iminsi udakora ibiganiro uhugiye mu biki muri iyi minsi? Narindi mu urumva ikipitsinda yabitsinda yabitsindwa igihe kije kigera ikafata igihe cya lokari ikajya muri lokari rero narindi mu gihe cyo kwiyima abantu ndi mu gihe cyo kubana n'Imana ndi no mu gihe cyo gucejeka cyane ko umuntu abagenda nyura muri byinshi hari igihe ugeramo ukagera muri ka ubona igisubizo cyaba gucejeka hari igihe gucejeka biba igisubizo cyiza kuruta kuvuga atari ukubuza ibyo uvuga ahubwo ari uko igihe urimo gucejeka byatanga igisubizo cyiza kuruta kuvuga rero nari ndi mu buzima busanzwe ndakomeye no mu mwuka meze neza mu buryo bw'umwuka ndaho magaze neza ndashimwa n'Imana n'abantu bayo bayoborwa n'umwuka nange ubwanjye nkumbana. Niki kintu wabonye kibi ku muri yamvugo tuvuga kuri iyi mihanda? Yego. Ikintu wabonye ku bantu baza kuri iyi mihanda ku bantu duha mikrofone bakavuga kwamamara kumenyekana harimo ikintu kibi wabibonyeho? Ikintu kibi kiba kuri iyi mihanda ya social media ya YouTube ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye yaba muri secular yaba muri gospel ikintu kibi cyangwa si kosa rya mbere nabonye no guhubuka mu kuvuga kandi ijambo ritagaruka. Ego kuvuga ibintu uhubutse nyuma ukazashaka kubikosora cyangwa iryo jambo kurisiba bitazakunda naho byageze bitasibama. Kwihutira kuvuga nyasanze ari cyo ni ryo kosa rya mbere rikunda kuba muri iyi mihanda. Irya kabiri iyo ukora ubyubakiye kuri social media kubera imbaraga kubera bagukomeye amashyi kubera komateri zabaye igihumbi nziza ukizera izo mbaraga akaba ari byo wubakiraho gusa niyo bashatse kugusenya birakunda. Ubundi Samu mbe nyuma yuko twe tuzaza tukavuga ibyo twishakiye ariko ubundi we nyuma y'urupfu rwawe wumva bagufata gute mu kuri kwawe? Yego kuko ubu wambaza abantu bakavuze ku rupfu rwanjye byange bikunde nubwo tubitinya kubivugaho kandi n'ubundi ariyo maherezo nakubwira umuntu nifuza hari nabo nakubwira ni runaka sinifuza ko azafata mikoro mu rupfu rwanjye. Ibyo zaba ari ibiganiro bibiri byose birashoboka official rero umbwirira abantu bajyeho bankigikire. Yego uraza kuduha link turayipinga munsi y'iki kiganiro. Urakoze cyane. Kugira abantu babashe kwijyaho bakore subscribe urumva ko ufite ibintu byiza cyane. Yego. Ubundi hari n'abantu bashobora kuba barakubuze nimero ya telefone. Nomero yanjye ni 0 7 8 4 6 2 9 9. Imana ibaho umugisha cyane. Ariko nyuma y'ubwo buzima bwa social media yo wubatse ibindi bintu biri prive ku giti cyawe bakurangiza hamwe ariko ugakomeza ugahagarara kuko hari izindi mbaraga wubatse ko buriya igihugu cyose intwaro zigaragara ntabwo arizo baba bafite hari izindi ziba zibitse ahantu ziza mu gihe cyabyo gikenewe. Yego. Dukunda kubona ibintu bivugwa nawe ngira ngo ujye ubibona muri social media nubwo utaruhari kumva ariko mba nkurikirana. Yego kumva bari kuvuga ku mukozi w'Imana runaka kuri runaka inshuro nyinshi iyo wa muntu agerageje kuvuga avuga akabeshyerwa. Yego. Ese ibi bintu byose ngira ngo showbiz isanzwe kwa dusanga tuzi muri secular yimukiye muri gospel. Ubona ari iki cyatumye muri gospel ariho abantu ari inkuru zisigaye zikomeye zazindi bamwe bavuga ati nakasa mutwe? Numva bavivuga ngo nakasa mutwe rimwe na rimwe mbona ko nshobora kubibona nk'imbaraga za gospel ubundi nkabibona
rimwe na rimwe nk'igikoresho satana ashobora gukoresha ahubwo asenya ibintu bya gospel hanyuma n'udushya dusigaye tuberamo nyine umuntu kuba watari yitezwe kubaho cyangwa gukora ibitari byitezwe ko yabikora ego hanyuma rwo bigatuma bitangaza abantu byahagera bigasakuza nyine kubera ko Afrodisi hari ukuntu nzi hari aho haraho natakwicara haraho nakwiye kujya hari ibyo nakwiye kuvuga hari ibyo nakwiye gukora hari ibyo nakwiye kurya hari ibyo nakwiye kunywa hari ibyo noneho hagira kimbonekaho kimwe nyine bigatuma bisakuza nyine akaba ari bigashyushya nyine bigashyushya showbiz hari ibintu byinshi bikunda kuvugwa abakozi b'Imana ninde wa bafasha sambana ninde muntu ukoresha imbaraga ziva mu myuka mibi ninde muntu byose inkuru ise urabyemera kuko koko mu bakozi b'Imana dufite bamwe na bamwe bashobora kuba bakoresha izindi mbaraga bamwe na ahubwo nge mvuga benshi bakoresha bashobora gukoresha izindi mbaraga ariko kubera kwangirika kw'ibitekerezo by'abantu bari hanze aha nabo bamwe na bamwe abo bantu bangiritse mu bitekerezo naho umuntu yabakoresha imbaraga z'Imana ntabwo bashobora kwizera ko ari imbaraga z'Imana kuko ikibarimo ni cyizera Imana ahubwo cyizera umubi hanyuma buryo umuntu asiga kimwirukansa ariko nasiga kimwirukamo umuntu nimba yizeye ko igitangaza cyose kibaye cyakozwe na Satani ntago wamukuramo n'igihe Imana yakoze abona Satani yego ariko ubu dufite abantu benshi bakorera ku miti agacururiza ku miti itagize ikivuze ariko iby'Imana ikora byose akabyitirira ya miti uwagiye kubyara Imana ikahagarara ariko kubera hari ibumba bamuhaye anyoye akizera iryo bumba kuruta kwizera Imana yahahagaze ariko ndavuga ngo byose Imana itahabaye byaba ubusa rero ari ababikoresha rimwe na rimwe nabo nabakurikirana iby'indamu zabo cyangwa inda zabo bahamagawe n'indamu zabo ariko ubundi abantu bakorera Imana nk'umuhamagaro nta zindi nyungu bagamije z'inda zabo bagamije inyungu ziri rusange iza mbere arizo kuyobora abantu inzira y'agakiza ntekereza ko atakwirirwa atekereza kujya gukoresha izo mbaraga kuko Imana iba yihagije yizeye muri we yego ariko nababikoresha ibyo barahari ariko ibyabo nibiramba nibirama bimara igihe gito kuri wowe ubona ikintu leta yakoze cyo gufunga insengero cyaraciye iki gufunga insengero nta byinshi nabivugaho ariko kimwe muri byo byagabanyisha akajagari nawe warakabonaga hari igihe ubona ibintu byarabaye akajagari marine mayobo ibiki abasazi bigoryi injiji abantu bose kubera ko ari ikintu kitagira ugikontrola kitagira ugikurikirana ugasanga abantu bose niho birundiye buri akabari ka make kanywererwamo n'ingeri nyinshi hanyuma hari utundi tubari turi VIP umuntu yinjira amabanje kumenya iby'umufuka we n'urugero nanze hanyuma rero niyo ibintu byabaye akajagari ako kabari k'akajagari kinjiramo buri wese niho usanga bateranya amacupa barwanye abibanye abagize bate hanyuma y'ibintu byose byabaye nk'isoko abajura bazamo n'abaje gucuruza n'abaje kureba hajyamo ingeri nyinshi so byari bimaze kumera nk'isoko ariko ndashima Imana bigenda ubona ko ibintu byose yo bitaye umurongo yo bitari bifite umurongo bigenderwaho birangira byangije byinshi muri societe ndetse binangije byinshi no mu gihugu yego hari yari maze iminsi icicikana ya docteur hari ya ni bishop Rugagi na Scovia nyuma yuko Scovia yagaragaje ko ari byo nyine yagaragaje nk'umunyamakuru yego Rugagi ntiyabyishimira
nyuma yaho bongera no kuza guhurira mu kiganiro ariko urumva ko nyuma yuko Scofi yagaragaje ibyo rugagena wakamwi mu bugingo karakano karancekeje tubwire nabantu badukurikiranye ku rugendo abantu niba bari n'abapotre aba bishop aba missionnaire aba pasteli abatambyi n'abavuga butumwa natwe kandi n'abahanuzi muri rusange hari ahantu hari iby'Imana ikwemerera ariko hari umurongo buryo budakwiye kurenga ntabwo ku bugingo nta muntu burya bireba nta n'umuntu wabuhundi nta n'umuntu wabwemerera undi ntabwo ari kadu umuntu yaguha cyangwa ngayikwake ntabwo ari amatiki bacisha nk'uko umuntu acisha itiki ya Rayon Sports na APR byahuye ku bugingo hari aho narasetse cyane kuko umwe uhagarika ubugingo bwa Scofi yanekereza ko nawe atazi nimba nabufite wese arabizi nimba bufite ariko ngo arabimana yatoranyije se yabahaye amatiki y'ubugingo already warebamo areba kuri list harabantu rega bafite ububasha bwo kureba kuri list uwambaye umwambaro w'urugamba nabwo akwiye kwirata nk'utabarutse akuvanyemo umwambaro w'urugamba turi mwisi dufasha igihe mu ntambara nuhagaza kwiye kwirinda atagwa impamvu mu ijuru tujya dutekereza ko hazatungurana ibintu bitatu nukubura yuwo waruze ko ijuru ari irye ukazabona yutatekerezaga ko yanarirungurukamo hanyuma nawe ukibonamo rero ntekereza ko hari aho aba yarengeye ubundi buranikosa kuvuga ubabaye cyane cyangwa wishimye cyane hari aba yavuze ababaye cyane agashiduka yihaye n'ububasha adafite akajya mu mubire kava mu mwuka oya usibe n'umwuka n'umubiri aba yarengeye uri no mu mubiri ntabwo bihagije karakanono katumye umuseka aho umuntu n'umupagane yamuseka n'umukristo wundi yamuseka hari aba yare ngomagaritse ubugi uburyo wenda wakwatura andi magambo kuko nange ndi umuhamya wo guhamya ku mukozi w'Imana ashobora kubabara akakwaturiraho ikintu kandi kikakubaho ariko ikintu yatura kikakubaho bisaba kubare koko arengana ari mu butware ariko bw'ukuri kuko umuvumo w'ubusa ntabwo ufata uwuvumye ahubwo ugarukira ntabwo ufata ubuvumwe ahubwo umuvumo w'ubusa ugarukira uwuvumye ngo Barama agiye kubavuma abahesha umugisha agiye kubavuma igihe cyose iyo umuntu akuvumye niyo yaba afite ubwo butwara ariko akakuvuma akurenganya uwo muvumo ahubwo uramugarukira nimba kwatuyeho gukenyuka ahubwo hakagaruka hagakenyuka we nimba kwatuyeho gukena uwo mufumu kamugarukira hagakena we hanyuma nekereza ko nibyo Scofi yari yavuze ni ukuri miro hafi ijana ku ijana ukuri wumvise cyangwa mu byose hoya ni ukuri no mu byonzi kuko ndi mu ntara muri imitsi nkorera mu ntara zitandukanye mba yego ariko usengero rwa rugagise bavugaga rw'imuhango raruze ntabwo ari imuhanga ni mu ruhango ni mu ruhango nge ndahaza yaho ruba yaho ruba ndahaza rubamo abacuruza byeri se nzajye kuri soma vamo nange nanywereyemo fata ya koka aba mwakabari akabari karimo amarembo amwe ariho icyapa cyuruse uri kumva amarembo namwe inkingi mwiriho icyapa cy'akabari indi nyingi iriho icyapa cy'urusengero hari naho kimanitse nka hariya hagaragara gahunda z'amateraniro rwose kuba umuntu yabivuze nanga yacitse amabere nanga yacitse amabere uri kumva rogi zo zishobora kwenda kuba ziri muri ako kabari ariko hejuru aho bavuga hari amarogi harimo uruganda rw'imigati n'amakeke nimba zaranigezemo ariko ntago mamya ko zikiri cyangwa heruka asubwo herukayo vuba cyane rwose pe ibyo nkubwira nge ndabikubwira nk'umuntu uhazi nk'umuntu wagezeyo n'abakristo be benshi n'inshuti zanjye bahasengera munsi ku munsi bibaye hari umuntu umwe turi dushobora kuza wenda ushobora kubufite uriyo w'umukristo we rwose amuhamagara aheru none numvise anahakana ngo nabwo ngo ahazi kandi ahorayo aheru yaraherutse no gutangayo mituweli ariko bavuga ko nta rusengero afite mu Rwanda arivuguruza nari ivuguruza ariko ntarwo afite izo mu ntara ubwo ntago ari we ziba zireba ariko niwe wari uyahoragayo
hari ubuntu ho barahafu kandi avuga ko atahazi barahafunze uri kumva urusengero akabari kuko ariko akabari ko kari gukora ubya karakora toilette z'urusengero n'iza akabari zose n'izimwe ugiye mu uvuye mu rusengero ahura n'ufite icupa bose muri toilette zimwe No, nimba ruko Skovia ibyo yavugaga yarari mukuru. Oya Skovia uri kumva ubundi gihe cyose yugira ukuri uyobokwa n'abanyabwenge ukayobokwa n'abantu bakunda ukuri. Ariko burya abanyakuri kenshi bagira inshuti nye. N'ujye ubunyakuri cyane ujye wizera kugira n'inshuti nyeye. Kuko isi itwa ahanini igendera ku kinyoma ikunda abafite ibinyoma igakunda bazi kwibonekeza bazi kurira amarira menshi bazi kuvugana amarangamutima burya na rurimi rwiza nta muntu urusha ururimi rwiza umurozi ni ugira akarimi keza rero hariho n'abantu bazi kwibombarika ku buryo umurebo ukabona ko kararengana ariko yuvuga ukuri ufanwa n'abanyabwenge nyine nabazi nabazi kureba bagatekereza bakanariza bagashishoza bakagira namakenga yego ariko ibyo Skovia yavuze n'ukuri jana ku jana n'ukuri ari bere yuko duhamagara uwo muntu wena nimba arabariho tukamubaza ko nge nkunda oya hano mfite abakristo barenga nka 20 dushobora guhamagara mu turamuhamagara wenda ntaze kwivuga amazina kubwo umutekano batazamwambura ubugingo nawe cyaba kamuhagarika kwashobora kukonye ayo nyine hano bikomeye ari kwambura umuntu ubugingo wonyika oya na muntu wakwamba kereka ari w'ubutanga hari abantu hanze abigize nk'abantu bacishije amatiki y'ubugingo erega twese turacyari turacambaye umwambaro w'urugamba turacyafashe igihe mu ntambara nta ukwiye kwirata kubera iki wemera ko umukozi w'Imana ashobora kwatura ibintu bikaba nanjye nitangaho urugero nigeze hari abantu umunani inshuti zanjye zo zirabize hari abantu nk'umunani mu gihe cy'agahinda n'umubabaro natuyeho ibintu kuko biraba kugeza igihe Imana inumye habahanuzi imbwira ko ikintu cyose kibi nzongera kwatura ku muntu ari njye kizagarukira ndabihagarika ubu umuntu namusengera nkamusabira umugisha nkamusabira imbabazi nanjye nkamubabarira nkabohoka ariko nanjye ndi mu bantu bigeze kwatura ibintu nkahagarara ndi kumwe n'abantu b'abashuti banjye nkababwira indi mbahaye ameza ya nayi runaka gutya na gutya Imana ikabishyigikira bika kubw'agahinda sorry umubabaro yakubabaje hari n'ikinyamakuru natuyeho bangira ngo ni imikino birasohora nimba ngira ngo ndabeshye uzareba abantu bamvuga nabi bose uzabegera ubaze uti hari uwahiriwe oya nagarite oya nge sindi ku rwego rwo kukwambura ubugingo ariko mu gihe nangizo confidence nari nzi usanzwe ubyaturiye hahagaze mu butware abanye n'Imana neza ntabwo nge mbizi kindeba nuko ibyo natuye kuri abo bantu ariko hari nabo natuyeho biranga hari nabo byanjye nigeze magarara magarika ikinyamakuru cyari gikomeye hano mu Rwanda cyanyanditseho inkuru mbi ariko kiyandika mu bintu by'akagambana ibintu natuye byarabaye umuntu yigeze ambabaza magara turi kumwe n'abantu nk'icumi ndababwira ni uyu muntu kunuko kunuko mbona birabaye nk'abantu umunani nge nabikubwira no mu minsi ishize umuntu yarandwanye bamuhaye ibyinda yadukana ikinyoma aragikwirakwiza ndavuye ni mu butware mabwa ni mana nkorera yaremye isi n'ijuru kuva mvutse kugeza amagingo aye imbaraga akoresha ansenya ndazimwambuye ngiye kumva mu minsi mike yari afite ngo akazi afite kontra numva ibintu byaradogeye ngo ubu yaragurishije n'ibi nyuma rero ko Imana igende numaho abahanuzi numva ndababaye ugasanga ahubwo watuyeho n'urugero ikintu kibusubiye inyuma ari wo umufasha cyangwa se umushyigikira kugira ngo ibintu bikomeze rero narabyihannye n'Imana yarabinyihanishije ariko nge ndabyemera ko umukozi w'Imana ashobora kukwaturaho ikintu kikaba kandi no mu buzima busanzwe
umvuga naba ndenganya nyeka ko nimba hari uwo byunguye aze kubyandika muri mukomatera avuga ati nge narakuvuze nabi mbona promotion reka duhamagara umukristo wa reka turebe no tapotre bishop docteri reka turebe umwe ngabo sha ugura range rova ya miliyoni 180 sha reka turebe umwe reka turebe umwe mu Mwaba Kristo be twumve Muhamagara amazina ye ntacyo ntago turi Amazina ye wenda tayavuga Mubazini harya nusengera kwa bishop Oya mubaze ati haryo sengera Imani tufashicemo katwumve Oya nikirero urabona ko kidahagaze neza hari igihe bari amanetu ariko reka twumve reka twumve naho ubundi umuntu yakwaturaho ijambo rikaba mu gihe cyane ahagaze mu kuri ariko ahagaze mu kinyoma nibikunda ariko ku bugingo ho natansiyo ku bugingo bireba imana yonyine kuko wabuhagarika nawe nabazi kwa bufite byo ni ijana kwijana ahubwo hari ubwo nyine umuntu avuga ibyari byawe biri prive ukumva ni yarakwiye kubivuga hanyuma ugasubizanya umujinya yaravugaga ko atarakwiye kwinjirira umukozi w'Imana hanyuma ugasubizanya umujinya hello waramutse neza wamenye na Aphrodis nguhamagaye ndi mu kiganiro umbabarire harya nusengera kwa bishop rugagi itorero ryitwa Redeemed the Gospel Church mu ruhango ahantu mukorera harya ni harimo akabari mu gipangu kimwe bavuga namaroji ariko nge waho maherukira hari ruganda rw'imigati namakeke bimeze bite harusengero nakabare kare gahara ariko bundakeka gashobora kuba karavuyemo nyuma yuko bafunga urusengero nyuma yuko bazifunga gashobora kuba karavuyemo hejuru hakorerwamo amaroji namaroje habahubwo batekera imigati na za gatombe harimo alimentation alimentation uzi ukuntu yitwa oya ntabwo mbere iki cyerekana gihe aha akira uyu muntu akubaze wumve muraho neza mabuja muraho neza uri kuvugana n'umunyamakuru bita Sam Gakire ku rugendo yego sha nge nageraga nkwibarize ko nubundi tuguhamagaye turi mu kiganiro yabikusobanuriye mu minsi ishize nibwo wumvishe Scovia agira ibyo avuga ku mushumba wanyu yego biriya bintu mwabyakira ute nk'abakristo yaramubeshyeye ugusa biba byiza iyo wicaranye n'umuntu mukaganira kuko umenye umuntu kuko mubana cyangwa se ukamenya umuntu kuko mwaganiriye ariko hari ibyo yavuze by'ukuri ndabyemera ko wenda biba bihari by'ukuri ariko ntago ushobora kuba unziho ikintu ngo ufate ujye kunyamamaza nandi bwanjye nyirubwite utansanze ngo nkusobanurire impamvu icyababaje ni uko umunyamakuru yandagaje umushumba wanyu cyane kuko buriya ni ikintu ushobora
buya mu buzima nta ntago ari byiza gusebya umukozi w'Imana uko byagenda kose wakegereye umuntu nubwo yabari mu ikosa urabanza ukamwegera we ndukamuhana ukamugira inama kereka iyo mubwiye kabiri gatatu nibwo mutorera abantu nose kuba yaravuze ko musengera ku kabari yarabeshye oya ntabwo cyane ngari mu kabari ariko yadufite urusengero rwacu n'akabari kari karahava hari n'igihe mwabaga muri gusenga mukabisikana n'abasinzi nyine sibaho mu buzima urumva ariko icy'ingenzi ni uko wowe ugomba kumenya uwo ukurikiye n'uwukorera wowe warukuriki wowe warukurikiye nde ukuri warukurikiye nde wowe iki imana ukorera nde nkorera imana bishop wawe bishop ni umukozi w'imana nge ntabwo ndi umukozi we gusa naba umukristo ariko ntabwo ndi umukozi waba umukristo ye n'ubu ngubu kandi uracyari umukristo ariko se nta nubwo abakristo mwigeze mwicara muvuga ati subu urusengero koko ruri kukabari ko turi kujya wenda kuri toilette tugacakirana n'abantu batwaye amavide ko ngo toilette zari zimwe nyine no kuvuga ngo icyo kintu nta muntu utagitekerezaho cyangwa se ukabona nyine birabangamye ikuntu ariko byabaye wenda ari nko kuvuga ngo mbonye sare hano ikanifashije ko abantu benshi bari baricaye badafite ahantu bajya gusengera kuko n'ubundi kuva kera urusengero rwe rwari ruhari kuva 2008 kuko rumaze igihe rero igihe kiza kugera bizi ko insengero nyinshi zagiye zihagarara ejo bundi mu minsi ishize biba ngombwa ko twongera gufungura nyine muri redimudi ubwo rero abakristo barongera baza gusenga ariko nyirizina ubundi twe dufite ikibanza cyacu yego gahunda yo kubaka mwara nitanze pe ibyo kwitanga byo wenda biba biri ikintu kimwe n'ibindi ariko ntabwo byabura yo urusengero rugiye kubaka haba hari cya kibo cyo kwitanga inyubako oya ibyo ngibyo bibaho ari uko mwatangiye umurimo utamubye kuwutangira icy'ingenzi ko ikibanza kigomba kuboneka ntabwo wakubaka utabona ikibanza ikibanza Nama network ariko ngira ngo abantu reka tumurekeraho n'ubundi ibyo atubwiye urumva ko afite uburyo abivuga ariko bati twababaye gusa ntabwo avuze ko bababajwe n'uko Scovia yabeshye bababajwe n'uko we yabishyize hanze yari akwiriye kubanza akajya kumureba nko muri ofisi akamubwira ati ibi ni ukuri yesi akegera umushumba wabo ariko ntabwo umunyamakuru buriya ibyo ari byo byose ni imboni ya rubanda kandi rubanda ntabwo ari ntabwo ngira ngo byose Scovia yakoze muri kiriya kiganiro nyine umunyamakuru agiye n'abandi umunyamakuru bakora ibyo bari Rusizi hari n'abandi bari Musanze abo bose umunyamakuru agiye gukora ibikunogeye ntabwo yaba akiri umunyamakuru nyine ni ukuvuga ngo harimo kunenga ariko bituma umuntu akosora ibyo wamunenze yes kandi burya nanone gukosa si ikosa kudakosorwa ni ikosa wakoze ni ryo kosa none se ko mbona hagati ya Rugagi na Scovia hameze nk'ahajemo ikintu kihangana ati Scovia ni umunyamakuru ariko ntekereza ko ukomeye ku bintu bijyanye n'ubuvugizi hano mu Rwanda ni umunyamakuru ujya ukorera nyine ukora ibiganiro akanabaza ibibazo abariza abaturage ariko ugasanga bya bibazo ahandi bari babaye nk'ababitinya abandi bati Rugagi nawe ni umuntu ukomeye afite amafaranga umugabo ugenda muri Range Rover ya 2028 ikindi ari mu Imana yagiye imukoresha ibitangaza n'ibindi bintu bikomeye ari mu butware bw'Imana aburiya yashaka kuvuma Scovia ati vuba hano atanamusaba imbabazi ibimubaho murabibona
Potre yongwe niwe wabisobanuye neza merutse kubona avuga ati hari umunyamakuru wigeze atugendaho yavugaga Kenisi avuga ati yatugenzeho cyo gihe yaragikorera kimisagara ati tukajya twishyira hamwe bagakora n'amateraniro yo gusengera Kenisi bahagarika Radio One bamuvuma nawe bamuvuma atari ko n'uyu munsi aracyakomeje akora nicyo mvuga rero ntabwo imivumo y'ubusa yafata Scovia kuba yavuze ukuri ntabwo bisobanuye ko iyo mivumo ishobora gufata Scovia ikindi umuvumo w'ubusa ahubwo ushobora kukugarukira ikindi nekereza ko rugagi ntabwo ahubwo yarakwiye kubahangana na Scovia Scovia ibyo akora ari kubikora nk'umwuga ibyo avuga ari kubivuga nako nk'umunyamakuru nyine w'umwuga ubikora hanyuma undi nawe rero yabaye umunyamakuru kandi ari bishop ahubwo araza gushiduka yavuye mu nshingano umwanya wawo hari bamwe bati kosa yakoze nuko yaje guhura na Scovia ntabwo bikwiye nta nubwo bakwiye gusubizanya nta nubwo bakwiye erega hari igihe abantu benshi batekereza ko kuvuga aricyo bitanga igisubizo ariko gucejeka ni igisubizo cyiza kandi kumunyabwenge abantu bavuze kujya kuzimu gaceceka bahita babihamya koko kujyayo no kuvuga rero nabwo bigukuraho ko wabujyayo kuko burya abantu ni baragoye niyo wabaheka mu mugongo bakuruma abantu bararuhije iki nta kintu wako nta ijambo bavuga ngo nta uneza rubanda uzi cyo bisobanuye nta ubanogera bose nta une kandi wo kugukunda nuwo kumva kuri kwa warakumva ariko utazakumva naho wakwica umutwe wahirimanga avuga ati agiye ariko nta kura afite reka tuve kuri abo bose tuze kuri wowe umaze igihe kinini mu ruganda rwa gospel rugagi umuzuti umufata ute ntabwo nta kintu namuvugaho ni kuvuga ngo nawe ibyo Scovia yavuze ntacyo hindura ntacyo minduraho ndifashe ntacyo muvugaho gayo guko rero reka kimwe cyo ndamuvugaho nk'umuntu uhatana uzi guhatana yaba hatana mukuri yaba hatana mu mafuti ariko burya umuntu uhatana udacika intege kandi bimuca intege bihari mujye mwibaza nabwo ngo kucya adacika intege kandi nagira ngo nkubwire ko muri iyi si umuntu wese uhatana byange bikunda apfa ageze ku nzozi se bitagutangaza nyuze muri ibi byose sha kazaba ari ufite inyubako y'urusengero ya mbere mu Rwanda kandi bizana mu gihe nta handa hanga ari ibyo nyine yego ari ibyo ngibyo Afrodis reka ngushimire ariko mbere yo kukurekura urabwira abantu badukurikiye bakundaga ibihangano byawe ivuga butumwa ryawe waruvuze ko warumaze iminsi uhereriye ahantu ho mu cyaro ubwo nibya bindi tuvuga ngo umuntu hari igihe aba ari gushaka ubuzima yes ni ubuzima hari nubwo uba ushaka gusimbuka harehare bigasaba kusubira inyuma hari nubwo bimwe hano byanga ukajya aha ibintu byose urabizi yisuku iteye nyine yego ubaba abantu bafite iki rero hari iki mu gaseke kugaruka ya samu bategura iki unyemerere mbanze umfashe ukigikire hari chano yanjye itwa byose birashoboka official yari yarahagaze muri cyagihe kinambara no banrwanyaga n'abanyeshyari n'abagome n'abagambanyi nsa nkaho mbaye incegetse kuko nabonaga ari cyo gisubizo ariko ubu nagarutse kuri chano byose birashoboka official ngiye gutangira kuyikoreraho ibiganiro hariho gahunda ebyiri tuzakora hari ikiganiro cya mbere kizaba gifite tema ivuga ngo akira ururabo rwawe ukiriho nanjye umurwanjye nyiriho ni ibikorwa by'urukundo uzabibona uzanamerekeza urugendo Online TV muzajya mumerekeza hamwe na hamwe hariho ikiganiro cya kabiri kizaba gifite tema ivuga ngo nyuma y'urupfu rwawe